Icyo bita Team News amakuru yo muri Rayon Sport mu gihe gito cyane gishoboka ubundi twinjire mu nkuru yatuzinduye mwese mushaka kumva mwabonye ko n'umukuru w'igihugu yabikoze reaction ko barabasha gukora reaction nyuma amasambake na uze bivuga na rufu yanga muri group nini yari kuzaboneka mu mezi atatu yahisiboneka mu kuri igihugu amazi bivuge urabureba ibyo cyabonetse unbelievable mujye wa Kigali reka tubanze twatake icyo twita Team News muri Rayon Sport nyinshi cyane umukinnyi Aruna Musa Majariwa n'umukinnyi Charles Bare ntabwo bari kuri Fedo match y'ikipe ya Rayon Sport ikina na Magaju cyane rwose kubera iki sabo gusa n'uwitwa Khadim Ndiaye ntabwo ari kuri Fedo match y'abakina n'ikipe ya Magaju ikibazo cy'umubare w'abanyamahanga benshi cyatangiye gutuma amakipe atakaza kalite bifuzaga mu kibuga ko nka Majari wasi umukinnyi mubi Khadim Ndiaye umukinnyi mubi nta nubwo Bare akaba ari umusimbura mubi ariko Rayon Sport nta kindi gisubizo na kimwe itegetswe kubi bafite muri stade n'abaraye muri lokale mu Karumuna abo ntibarimo rero uti biteye gute rugaju Rayon Sport mu myitozo yabaye muri iki cyumweru umutoza Robertinho yego yabanje kuganira n'uwitwa André Mazimpaka umutoza w'abazamu wa Rayon Sport uyu ni umutoza rwose twakoranye lisanse anagira n'amanota meza cyane yaraturushije cyane ariko yagombaga no kuturusha byose ndibuka ko rwose arimo babonye amanota menshi cyane hamwe na wa mwana akinnye muri Marino muri aperi muremure mwitande wa muzamu Eritsiye bari mu bantu twakoranye amahugurwa umwe n'abataraure muri pratique Messi batabona mu buhasa abaskwana n'abakorera dukomeze wabasha teori ngo na pratique byose bibinanirwe ngo ubone amanota hari abantu babona amanota kuko ari abahanga ni F kandi nabashaga teori cyane ku nyine byibura hari umupira nzi muri stade muri arambona se yamura Josepha ndi kumwe na Traore njye kongera abantu tugendana Traore agendana n'abagenzi be agenda aganira n'abagenzi be twikomeze anyway ni brage nagaciyemo n'umuhungu wanjye ni petit frere wacu n'urwenya yes Rayon Sport rero kubera izo mpamvu André Mazimpaka yabwiye umutoza Robertinho nambwiye ati njye ndaprefera ko umuzamu Patience ni Patience niwe washyira mu izamu kurenza Khadim Ndiaye umutoza we yifuzaga gushyiramo Khadim ariko yubaha igitekerezo cy'umutoza w'abazamu Mazimpaka kuko bakorana nyine agomba kumwumva kuko niwe ushinzwe abazamu arabati ati nta kibazo kuko uyu muzamu ufata kuri match ya Marine rero ntiyatsinze ariko ntiyanatsinzwe igitego kandi garde yakoze amasevu meza abantu barebye match yakinnye neza ko pasi yafashe neza umuzamu pasi ya ntakosa yavuze ati rero turamukurira iki mu izamu ntakosa yakoze kuri match yafashe yego ni mumureke ntagaragaze intege nke tuzamukura cyaka biri namagaje yakinnye gukina n'ikipe uvuyemo ariko n'ubaza wenda nabyo icyo kimaze kuba cyatumye umuzamu ugomba kumusimbura kuko batashyira abazamu babiri kuri Fedo match kandi bemerewe abakinnyi batandatu gusa bazanye umwana witwa Mugisha Eve ni umwana ufite imyaka 19 ni umwana wavuye muri Heroes match ya mbere bari batarabona ibyangombwa bye baba forced gushyira abanyamahanga babiri b'abazamu ariko inshuro babonye ibyangombwa bye araza ko ariwe umuzamu uri kuri bench uyu Mugisha Eve ni umwana muremure cyane Heroes yari yamwinyoye release letter urabaje bajye gukinira match Heroes taramuha release letter hari ibyo kiri kwifuza birenze ntago turaje ariko Rayon Sport ibone icyo mukeneye ibyo Heroes byose yifuza umutoza wa Rayon Sport ashobora gukinisha Rayon Sport imeze gutya mwiza Pasia kabiri Omborenga gatatu Hakimu umutima wa defense ni bisanzwe ni Omar ndetse na Emabre ni bya Simon Emabre na Omar kuri gatandatu ni safe ku munani ni Kevin ku icumi hagomba gukina umukinnyi Pape ukunda Abdurrahman yego
uruhande rumwe rurakinwa na Adama Bagayoko wa mwana ubwo n'urwiburyo yego urwibumoso rurakinwa n'uwitwa urwiburyo ni Basane Aziz Basane urwibumoso ni Adama Bagayoko none urutayizamu arabarakina force 9 ni Elenga katwara abanyamahanga we ndumva bashora kwa we kurenga oya ntago barenga Elenga kanga Bagayogo babiri Rukundo Paplay Aziz Basane Omar Nyenga na Pasia batandatu ko bench na munyamahanga hari numwe nta numwe probability yindi ishoboka ngo agize nuko aturunaga indi byateguye mu myitozo iya nyuma ishoboka ari no dusorezaho niyo ku muzamu yaguma kuba patient defense kaguma kubiriya navuze hanyuma gatandatu akaba safe umunani akaba Kevin nabwo ntagihinduka umva rero ibyindi bishoboka ni ugufata fista gahita kini 10 kumunyarwanda uruhande rumwe rukazaho Elenga urundi ruhande rukazaho Aziz Basane ngumeze neza umunya Cameroon ngo ari guca ibintu mu myitozo ngo ari guca ibintu ngo yatsinze ibitego ya mazabana noneho ukwikena gakina pa playing a force 9 kuko pa playing yanamagaye muri equipe y'igihugu Burundi yahamagaye kandi yahamagaye nka rutayizamu njya ngo ni rutayizamu ibitego byinshi cyane ngo mu myitozo nawe yo Aziz Basane ngo nawe ari gutsinda cyane mu myitozo yawe cyane shuti pa play yamukishaga force 9 cyane shuti bajye bakina force 9 bikavuga ko icyo Adama Bagayoko yajya kuri bench kuko mu bakinnyi bahari kuri Fedo match nawe arabarimo icyo giye yatangira ari kuri bench mu byumvikana Rayon Sports kugeza ubu ntarutayizamu ni mercenda typique wizewe uhari binsubiza ku kintu twigeze kuvuga ariko duhita tujya no ku kindi mwoka byaramwe nababwiye kenshi ko bareyo ni mudahaguruka mu mutanga amafaranga mufashe ikipe kugura abakinnyi bakomeye muzisanga mu bibazo ikipe itangiye guhengeka sinzumve musakuriza Robertinho narababwiye ngo ikipe irakenye mutanga amafaranga murasakuza ngo ntidukenye naho yakavuye itangiye guhengeka naho yakavuye se ko bayisibira amahira ariko noneho nibyo tugiye kuvuga ariko bafana nabarenganye namwe nabarakarira ko hari ahantu mutafasha mu kanza kazenye bazafata amafaranga yo kugura inyanya bagira cyo gusa kwizigira aho yakagombye kuva barimo kuha broker reka ninjire nka Sky tu ariko se ubwo yayatanga yagira mana yanjye Sergo fwa yoroheye yashyushye Sergo fwa yoroherere yoyo kwinjizemo twinjire muri ubu buryo mu miriro ejo hasohotse itangazo ryimura imikino Rayon Sports yagukina wewe mu gukina saa 12 ya saa 9 match ya Marine na Gasogi ishyirwa saa 6 n'igice haturutse mu kwitangazo ryanzwe n'umujyi wa Kigali umenyesha ko mote itatse amatara ku buryo abantu bakinira ikibuga cyakaho mu masaha y'umugoroba abantu ikintu cyahise kibajyamo n'ibintu bibiri nibwo bwa mbere byari bitekerejwe karandire yari nzi ipangwa batazi ibijyanye n'iyo moteri ndasubiza ni amakosa abiri irimwe rya federasiyo nabwo nimvuga federasiyo mwumve na Rwanda Premier yego n'irindi ry'umujyi wa Kigali kubera iki ikibazo cy'amatara muri stade cyatangiye mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka ubwo ni sezi ishize yari igeze hagati habaye inama umujyi wa Kigali wifuza gukuraho matche za saa 12 kubera ko abasifuzi aramaze igihe barekara amako amatara abajena ataka yose rimwe na rimwe rudahagije cyangwa se rukaka nabi rutimbaguza bafashe icyemezo cyo kuvana imikino ya saa 12 muri abisiko sezo yagiye kurangira iyo mikino yaravuyeho iyo generator iyo moteri ntiyigeze ihinduka iyi sezo bayiteguye iyo moteri kiri yayindi byagenze gute kugira ngo Rwanda Premier League na Federation bajye gupanga match ku makipe yisemo gukina kuri Kigali Pele babapangira match za saa 12 aho harimo ikosa rikomeye cyane rya Federation umujyi wa Kigali ikosa bafite ntibigeze bari bazi ikibazo stade abakipe yishyura stade hari aba revenues va kuri stade kandi ngo makipe atanga revenues equipe itanga revenues nyinshi za stade ni Rayon Sports niyo yakira abafana benshi kuba batarigeze bakemura icyo kibazo kuva mu kwezi kwa gatatu kugeza uyu munsi ni ikibazo cy'umujyi wa Kigali ni kosa rikomeye cyane baryakire baryemere kuri federation kubera iki n'imikino yari ihagaze ya saa 12 sezishize ekipe
yatanze stade mukabyemera mukajya gupanga mu matches za saa 12 ese federation mwari mwarabyibagiwe mwari mwarabyibagiwe Lorenzo irindi kose mu byo bya Kigali ukuntu dukora ibi bintu wibijyana mukavuyo kandi twageje saa 8 n'igice nge nawe kavuyo takavuyo genda kuri kwako nitwavuze ingingo kungi wibijyana mu cyuka cy'ibintu byinshi bikubiranyije na iberwa bavuga ibi birasobanutse tangira ingingo uyu ingingo yambe ingingo yambe iragaragara cyeretse nimo warangaye irasobanutse nagaragaje amakosa ya FIFA na ibyo byakigaragaje irasobanutse nuko ngo umujyane na eBay umuranse kuya kabiri nawe nahita afata indi nawe ufata indi nunda afata indi ngende gufutanga irindi kosa ry'umujyi wa Kigali wenda ataravuze vango Rio de yabereye muri Kigali pere ku mujyi wa Kigali wari ubizi ko ikiba cy'amatara kitarakemuka ugatanga green light cyangwa uburenganzira kuri Rio Sport gukorera muri Rio de kandi match ya kimwe saa 12 nayo ndumva ngo ni nkaho rugaragaje ko stade iri tayari gukindirwa saa 12 akose hari ikibazo gihari erega hari kamugize iri match ya pre-season iri ya match iri match ya pre-season urumva n'iyo ni match abantu bakeneye kureba none se Ferwafa Afrika bigenderaho ngo wari ugaragaje nkaho nyine Ferwafa urwego rugendera muri nabwo ndi ku ruhande rwa Ferwafa cyangwa ku mujyi wa Kigali kuki mujyi wa Kigali wemeye ko Rio de iberamo kandi n'iyo ni match irosiye dore nkwereke dore nkwereke amatara bakayakiniraho tureke tubanze duhere ku kibazo cya mbere cyoroshye tureke no kwirirwa twivuna kwizigira dore ku kibazo cyitwa amatara amatara arimo ibice bibiri ubwabyo sezo yose ishize n'ubundi ikinirwa hirya stade urumuri nkenerwa yego n'ubundi ntirwabaga rwuzuye ariko mu kwezi kwa gatatu habaye inama hagati ya Ferwafa n'umujyi wa Kigali baganira ku kibazo cy'urumuri rudahagije muri stade bemeranya ko gutangira isezo nta na rimwe hazongera kubera match ya nimugoroba icyo kibazo kitarakemuka hagati y'ukwezi kwa gatatu n'ukwezi kwa munani tubanze dusubire mu mujyi wa Kigali ko mwari muzi ikibazo ku kigwere icyo gihe mutagikemuye ngo mugure generator ikwiye mubizi ko icyari gikorwa remezo cyonyine cyari kiri no mu gihugu mu mujyi wa Kigali kuko amahoro yaracyubakwa kinabinjiriza kininjiza amafaranga nanda kwibutsa ko ama kepese zishize mwaya taxaga gatandatu kwijana yibyinjiye ku kibuga sirivu presa amafaranga make yego mugera no mukore na mana Ferwafa murabizamuri isezo mu bishira kuri 11 kwijana yibyinjiye ariko abantu cyonyo amafaranga gatandatu kwijana na 11 kwijana muri no sezo ntabwo basha kubahereza igikorwa remezo cyujujuziranenge umujyi wa Kigali mwakoze ikosa amezi atanu hagati y'ukwezi kwa gatatu n'ukwa munani mwagomba kuba mwaraguze generator icyo ni cyemeranyije rero iryo ni ikosa ry'umujyi wa Kigali ryo nyine yisangije ikosa rya kabiri rinaruta ibindi byose burya ngiye nkunda ko abantu babaye abasirikare cyangwa abasirikare banatekereza cyane kurusha twebwe abasivili twe turinjira mu gukemuka ku kibazo ariko none ubundi ikibazo kukikirinda kibaho kirinda kigera aho rero niho yinjiramo afande akavuga ngo nambere ibi nibyakabaye biba kuvuga ngo genereta ntitangura umuriro uhagije wayitumye ute ubizi kitujuje urumuri stade yavuguriye mu myaka ingahe ishize umwaka ushize mu kwezi kwa gatatu zuko twese ivugururwa rya stade ni iki ni ukwishyira ku rwego mpuzamahanga nibyo afande yababwiraga afande ni perezida wa repubulika nuko dukunda kumwita afande wenda ariko abantu bose barizi kare n'abafande byinshi perezida wa repubulika nibyo yabwiye umujyi wa Kigali na mbere hose ntukwiye kuvuga ngo erega ibintu umujyi wa Kigali ugaje gukenya ijambo uri gutuma genereta iyo wazanye tuzagaza byari bitesoni bari bazo babwira amakipe ngo ngo cyakoze ngo ngushaka kwa kina saa 12 wo yakwizanira ngo genereta yakuzana genereta hao bakwishura bakwishura leo sokora kwa sport muri yuko leo sport kwa yana amafaranga yo kugura umukino gututuma genereta tuyikurehekwe ibintu so kuturenganya kwa muri abareyo ntidufite amafaranga kwa mwana muri club licensing buri kipe ifite ibi bifite generator ya gukina muri Kigali Stadium bashaka gusubiza buri kipe cyaje gusubiza cyane ako umuntu twitegeje mu gihe cy'Kigali washyize miliyoni wasohetsemo iri harugondi hende iri harugondi uwifite generator mwebwe abakoni bo murajye interpreta mu buryo butare iri harugondi hende yavugaga ngo hari igihe kizagera tukaberereka amakipe tukayerekana saa 12
noneho su pretexte yuko yabaje kuzana moteri yunganira ihari ntubyumva wowe ntuba ngo hari ari makano ko kudaheza inguni ngo bavuge ngo totally and completely ntabwo muzakina muri stade hari kuzagera igihe bagakina kuri stade saa 12 ariko bakajyana bakavuga ko uwaje gukina saa 12 yazanye moteri yungirije yizanye moteri yo gusasa amafaranga bakwizigira n'ese ayo mafaranga ubaca kuri ubu babaca 11 ku ijana ntayiki so akora iki kuri Rayo Denye bari yose miliyoni 70 icyo giye ko bazangwa ari miliyoni hafi ziri ndi batanu umunani Lorenzo ni 11 ku ijana kuri umunani bro miliyoni 8 icyemezo twasanze mu gihe wa Kigali warakoze amakosa Ferwafa na Rwanda Premier League bapanga imikino saa 12 kandi barabimenyeshejwe n'umujyi wa Kigali kwa makuru mfite nuko inama yabaye mbere ibi batangaje kubite Ferwafa muri ubu buryo natwihe ukuri hanyuma dusoze mugaragaza bihuriye he nyine no kubyumvi no kumvikanisha ko bireba Lyon Sport cyane plus kandi make banza wumve ahantu Ferwafa nayo yakoze ibara kamarade ugiye mu nama RSG muganiye n'umujyi wa Kigali mukoze imyanzuro yanditse urayitahanye uyigejeje ku kazi muri Ferwafa ntuye haya ma equipe Lorenzo nicyo kibazo cya computer twavugaga Lorenzo mbwira kohereza email undusha ibintu byikora na buhanga niyo mpamvu harya nibiza siyasa muri seconde cyane muri kaminuza sibyo bintu wiga watangiye kwiga nubwo uri kwiga n'ibyitangaza amakuru yego ndashaka kunsobanurira kohereza email abantu benshi byakorwa umwanya ungana ute bitagoranye kohereza abantu benshi utanga iryo somo byumvikana n'izonya mu masegonda tuzanye kugira ikibazo cya email mu masegonda 100 babanonye email ugice muri iyo ukomunika ku bantu benshi ufata email ukazandika muri word kuko abarazi guhaye ni nako Ferwafa afite ukomunika ukazandika muri word aho nibyo ariko ni Ferwafa ataza email niba ari Lorenzo arobaze gutya na gutya yirugajurigani arobaze ukazikurikiranya muri word iyo ugiye kohereza ujya handi uwo wandikiye tu tu ugakopia ya text ya email yose ugapestingamo email ziyohereje zigendera rimwe buri wese yakiri copy and paste copy and paste gusa ibyo gusa kuva muri wa ugafata niba ari yabaruwa ukayatacingaho ukandika na kanote gatoya ndimo ndigisha ubunyamabanga bwa federation mpira amaguru mu Rwanda uko bohereza ama email mu byukuri kwicara imyanzuro y'inama n'uya makipe kugera ubwo re proposal ngo match zacu muzishere saa 12 tujye tubona amafaranga nawe ukabyemera ukavuga ngo yego zigiye saa 12 kandi uzi ko umujyi wa Kigali wakubwiye ngo nta match zizaba saa 12 muri iyi saison bingarura kuri cya kindi ejo ni umukuru w'igihugu ari mu nteko ariko ujyana aka kantu nsubize Rwanda Premier League na Ferwafa yego barakorana nibyo ya umva ukuntu basubije reyo uko basubije reyo ibaho habaho Ferwafa umva uko basubije reyo kugira ngo bubasha na buke umva igiteye iso na Premier League papa ko kandire champion umva icyo basubije reyo I know dita tujya kuri cyacu kibazo cyawe cyangwa nirabaho reyo yarabajije ikibazo cyoroshye ku munsi w'ejo ko match yacu twayipanze saa 12 kwa gatatu Rwanda Premier League abantu basohotse tukibona akanyenyeri kabyemera kubera ko twe twabahaye isaha proposal saa 12 kugira ngo abakozi ba leta bavuye mu kazi saa 11 baze barebe match yacu twe dutungwa n'ibiva ku kibuga kuko match irimo kandi dukura match irimo iyi ngingo turi closing a minute ibiri none mumaze kubyemera murashaka kubihindura ni ukubera iki mutatwemera ngo dushyire basi kwa gatandatu saa 9 abantu bahari match ibe abantu byibura duhe n'amafaranga niko stade yari hari Ferwafa afite wapi ngo ntago ngo ibikorwa bibiri byabera mu mujyi ngo hari event ya CAF ngo haberemo na event ya federation ko ntago bishoboka kandi muri Tanzania turiyo Azam iri gukina na APR ikipe ya Simba yari iri gukina ku kibuga cya KMC iri gukina match ya champion kuko ntizakina round 1 muri confederation bivuga ngo ibyo ni ibinyoma nta tegeko ni ibintu federasiyo yizanira mufashaga no gufata match ya Rayon ikagira kwa gatandatu saa 9 context y'i Kigali match ya APR iri kuri stade amahoro irembera mu karere ka Gasabo saa 12 saa 12 match ya Rayon Sport kwishyira saa 9 Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge Nyamirambo stade ntizegeranye ngo hari ngo haraba traffic ikibazo cya traffic umuntu yavana hari umujyi umujyi ni mugari nturagira ikibazo cy'abapolisi No abafana bifuje kura match zombi bazi Nyamirambo bagatega bakaza bakira match Remera icyo kintu kamarade yakibyaye mate
cyo kugihimba ngo ntibishoboka kumenyesha ko Rafael yakina ngo na Rio Sport yakina ibyo byavuye ko nakizakirenetense mukuriza cyane tenserejo simaje cyane uzabuzije abo bavuga ntuzabivuga mu muji ngumwe mu muji mwese gute mu muji kandi mwese nabafana bizigenda bise tubiveho niba nakoze ikosa nayo wakemera irenga yobo basket nabije kwera muri arena muri stade abo bizifatanye kwizigira arimo futu ejo wanakoze ikosa wakwemera irenga yobora kuko simpamya ko kafa yaza kubwira ngo kuki match yarewe yabaye kuko wabigiye kubakinga umunyamuryango wawe ariko nkubwo Rayon Sport ikirekarama ku masaha yayo gati natwamana turenganyije rero match yacu sacyana natwe muri amuduhombya Ferwa farabwiye ngo rera bwe tubundi kuki ode pare mwatwemera gukina saa 12 kandi mwe mwaduhaye niyo saa Ferwa fuze jambo yavuze ibabaje leta yagahinda nibyo navuga umukuru w'igihugu yavuze ejo mundi abaministri barahira avuga ngo mu bintu bitagomba kubaho ni ukubazwa ibyo ushinzwe inshingano zawe ukavuga ngo narinzi ko ndi yabikoze ngo narinzi akiremoreyo de ngo narinzi ko ngo natekerezaga ku mukara kabikurikira ibaze sego fa kubira leyo ngo twabonye match yanyu na Azam meme ko basa 12 ngo duceka ko ngo babihinda ufite ibaruwa mu office yawe yanditse mugiye akigara kugira ko utakena nimugoroba wabonye ndivugura siko ubwa ko match za 12 zemewe urayifite yabaruwa narinziko natekereje waruzi umuntu w'umugabo arabanywa nabonye ntekereza ko ngo nabonye babemere ya saa 12 ngo nibwira ko ngo n'ubundi mu yo saa gukeka ni ijambo ukeka ute ngazamuse ko yakiniyemo mubigaragara ibi ni ibimenyetso bigaragaza umujyi wa Kigali iyi moteri yakoze reaction yabwiye umujyi wa Kigali ati tout au départ mbere kujya gutanga ibisobanuro by'uko mwatumije moteri meza atatu byarinze bigera aho ngaho gute icyo ngicyo ngirango rigane yakivuze so inkuru ihari nuko umujyi wa Kigali kuko umuntu reka mubwire abinyuriye anditswe n'igihe umukuru w'igihugu bazategereza ko ibintu byose abijyamo kugira ngo bikemuke abwo babikemura ava yuko agira icyo abivuga bategereje ko agira icyo abivuga ngo turimo turashaka igisubizo cyihutirwa mbere yuko moteri twatubwira wari wamaze kuvuga ko moteri zaza mu mezi atatu atatari imbere wari wamaze kwipronounce ko ari mu mezi atatu batanze isoko iyi mukuru w'igihugu kangwereka igihe yaziye iri prayi basubizaga inkuru y'ikinyamakuru The Chronicles avuga ngo this should not have happened in the first place yaje masaha 11 ashize imaze amasaha 11 muri ayo masaha twayiganiragaho nijoro igihe kibyutse gitangaza ko umujyi wa Kigali wemeye ko wabonye generator yo gushyira muri stade ikora birumvikana ko itavuye hanze y'u Rwanda generator zigenda mu bwato mu masaha 11 ibi bintu byo kwiyaranja kubera ko umukuru w'igihugu yavuze nese ikintu cyose cyagiye saa umukuru w'igihugu ariko njye nibaza ikibazo kimwe ari cyo kwizigira agomba gutuma dusorezaho twasoje kuki buri gihe why always Rayon Sport that coincidence kuki ese rayo niyo mwana murizi igomba guha rero ihora no kugomba ngirinyo tuvuge ko rayo ari wa mwana wananiranye uhora ushaka impamvu n'utuntu kuki ibintu byose bijya guteza saga Ferwafa ubikorana na Rayon kuki ibibazo byose kandi si vubaha kuva nake no muri saga z'abakinnyi ba Bernard Mwarara na ba Saido ntibazonkiza kuva nake why always Rayon Sport why Sport bayigize mbarubukeye mu buryo ikintu gituma Rayon Sport wigiye iti Santa Ales ukayifata nk'umwana wererwa kwa Mukase Ferwafa ukora iki ni ikintu cya unfairness kinatuma abantu n'ibikombe bitwarwa mu Rwanda n'umukino ukinwa mu Rwanda abantu bumva yuko hari ikipe zimwe ziba protege izindi ntiziwe protege iki kintu ntabwo ari cyiza mukora ikintu kinica n'isura yanyu niyo umupira muri rusange kandi reka nkubwire birangira kuko amakipe akomeye abiri ari mu Rwanda munyumve neza abantu bafata ibintu Ferwafa ikoze bagashaka kubicukira kuri apel ntabwo biri muri izi dosiye apel bayibereye hariya yiturije iri kwikorera ibintu byayo ukajya kumva all of a sudden abantu bateruye ibintu byose babirundumuriye kuri apel ariko si ikintu baba bavuga ngo n'ubundi kamarade
ngo yafuye muri APR race drive ngo n'ubundi ngo aracyakitinga race drive ngo n'ubundi ayahagaraye muri Ferwafa je ntekereza ko Ferwafa mu bintu igomba gukora nibishaka kugira isura nziza nikabanye saga nikora ibintu biciye mu mushye nabanye abashaka kurundi rwego reka nsoze nice reka nsoze kwizigira nabashaka APR ibazo na isura mbi ibintu ibintu ubundi ntabwo amakosa ngana gutya bagomba kuba ngo birangire nta kintu kibaye yenekereza ko muri federasiyo hari abantu bakwiye kwibazwa byangombwa bakavanwamo bakanavanwamo si tugumunyamabanga bwa federasiyo reka ngo bikwiye kurangira gutyo gusa nta kintu kibaye reka inyingo tukoresha byazaba nejo bundi bikaba nabukeye tuzakomeza kuvuga turabikwiye ariko Rayon Sport icyo nyikunira ekipe y'Imana reba hano murere bera aka umuvugizi w'umujyi wa Kigali arakonfirime aravuga ati ibintu giye cyangwa ntabwo ari ikinyoma bati ntabwo ari moteri ati yakanda drone igiye kurasa bati ntabwo yahagurutse amatara yahagurutse nayo umujyi wa Kigali usanzwe nayo mu muhanda murere icyo gikundira uza kagasaga cyabo no kuretesa cyangwa musanze yawe karangira ariko murere uzabungwa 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 uzabung